Uyu munsi tariki ya 9 z'ukwa 9 2022 Rwanda Physical Therapy Organization bizihije umunsi mpuzamahanga w'abakora umwuga w'ubuvuzi bw'ingingo ibizwi nka physical therapy. Twaganiye n'umuyobozi mukuru wa Rwanda Physical Therapy Organization atubwira byinshi kuri iki gikorwa bateguye. Nitwa Charles Gatsinzi, nkaba ndi umuyobozi wa association y'aba physiotherapists, akaba ariyo Rwanda Physical Therapy Organization. Nkaba ndi umuphysiotherapist. Uyu munsi tukaba twizihiza umunsi mukuru w'aba physiotherapists mu Rwanda. Navuga ahubwo umunsi mukuru w'aba physiotherapists ku isi yose, World Physiotherapy Day. Nuko tukaba twatekereje yuko twakangurira abanyarwanda ku mwuga wacu w'ubuvuzi wemewe na Minisiteri y'Ubuzima. Tukaba twifuje yuko uyu munsi turashobora kugira screening y'abantu bakora muri izi office, cyane cyane nibo turashatse gukangurira, kubera ko mu buzima dusanzwe mu mwuga wacu duhura n'abantu bakora mu ma office bakaza bafite ibibazo bitandukanye, bamara igihe kinini bicaye. Ubuzima bwo muri iyi minsi budusaba gukora cyane, kandi gukora cyane tukibagirwa yuko dufite umubiri, kandi uko umubiri nawe tuba tuwukoresha, ko dukwiye nawo kuwitaho dukora siporo entre autres, kugira ngo dushobore gukomera kandi dushobore no gutanga serivisi nziza ku batugana. Uyu mwaka ni ubwa mbere tubikoze muri uyu mwaka, ariko ubundi tubikora buri mwaka, nuko twari turahagaze kubera ibibazo bya covid byari bihari. Ubwo ubundi buri mwaka itariki 8 z'ukwa 9 niho duserebura uyu munsi w'aba physiotherapists ku isi. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka ivuga ikibazo kijyanye na osteoarthrite. Niyo ku isi hose organisation yacatse yuko dukangurira abaturage. Osteoarthrite ni indwara ifata ingingo zikagira inflammation. Inflammation ikaba ifite ubukana bwo kwangiza ingingo. Niyo ishize umurwayi amaze koroherwa, ariko isigamwo yangirije iyo ngingo. Icyo twaje gukemura cyane cyane nuko turashatse gukangurira abanyarwanda kuri iki kibazo ku mwuga wacu duhura nawo. Umwuga wacu ni umwuga ugendera ku buhame bw'ubuvuzi, tukagira icyo bita ethics. Ibyo rero bituma yuko nta publicité twemerewe gukora, ariko ugasanga mu gihugu nk'ubu kiriho kirashyira amategeko ku murongo, kuko ni igikorwa cyatangiye kuva hashize nk'imyaka igera kuri 10. Muri Minisiteri y'Ubuvuzi bashyizeho za regulation kuri za profession zose. Tugasanga hakiri izindi organisation zitagendera kuri amahame y'ubuvuzi, ariko wumva zisakuza muri za televiziyo hirya no hino, ugasanga abantu bariho barayoba. Uyu munsi turashaka yuko dukangurira abanyarwanda kugira ngo bagane ubuvuzi bwemewe na Minisante na Minisiteri y'Ubuzima, babone kuvurwa neza, bafatwe neza n'abaganga babyemerewe. Inama twabagira nuko iyo umuntu afite ikibazo agana muganga. Icyo ni ingenzi. Ugane muganga wemewe na Minisiteri y'Ubuzima, tutagendeye ku byo wumvise muri radio, ku byo wumvise kuri televiziyo. Ariko hari amavuriro mu gihugu cyose, kuva kuri poste de santé,
kunyura kuri health post na centre de santé, ukagera ku bitaro by'akarere, ukagera ku bitaro bya reference, aho hose hari abaganga bemewe na minisiteri y'ubuzima. Noneho hari n'amaserivisi yo muri prive y'abaganga bikorera ku giti cyabo, ariko nayo ayemewe na minisiteri y'ubuzima. Ni ukubaza niba uwo muntu yemewe na minisante, kubera ko ikigaragara ni uko umuntu ubu ngubu arashobora kuza ati ngewe nshaka gufungura bizinesi yanjye, ibyo asabwa ni uko ajya muri RDB bakamuha TIN number. Hari abagarukira aho ngaho bakabona TIN number, barangiza bakajya hanze bagakora. Abo bantu ndumva na minisante yabidufashamo kugira ngo ibyo bintu bibe regulated, ariko n'ababagana nabo bazajye babaza niba abo bantu koko bemewe na minisiteri y'ubuzima. Abantu birwa bicaye bahura n'ibibazo bitandukanye byinshi. Ibibazo bya mbere ni ibibazo by'ingingo, kuko niyo profession yayo. Si ukuvuga yuko nta bindi bibazo bihari, ariko nabinyuramo vuba kugira ngo tugere kuri icyo kibazo cy'ingingo. Ikindi kibazo bahuye nacyo cyane kubera kwirwa bicaye ni ukwiyongera ibiro. Utiyongera ibiro, hari amavuta umuntu aba yariye ajya ahantu akaba yaguma ahantu hamwe ntakore icyo akagombye gukora cyo gufasha umubiri kugira ngo umubiri ukore neza. Ibyo rero ugasanga abantu bagize ibibazo bijyanye na cholesterol. Iyo cholesterol ikazabaviramo ibibazo by'umutima, ibibazo by'umutima bikazabaviramo ibibazo bya stroke, kubera ko bagira za hypertension, bagira za diabete. Ibyo ni ibibazo byuzuye cyane mu bantu. Ikindi vuba na vuba navuga kijyanye no kwirirwa bicaye, nuko birirwa bicaye ugasanga amaguru arabyimba. Amaguru yabyimba nabyo ugasanga bafite risque kugira ibyo bita phlebite, inflammation y'amavene. Ibyo nabyo bikaba byabatera ibibazo bijyanye na stroke nkuko twabivugaga, donc za hémiplégie, ibibazo bya AVC, donc accident vasculaire cérébral, ibibazo byo mu bihaha bya embolie pulmonaire, kubera ko haba habaye akakayo, amaso yaba yipfunditse akagera ku bihaha, bigatera ibibazo byo guhumeka. Ariko nk'uko tubivugaga mu kanya ku bibazo bijyanye n'ingingo, ingingo zikunze gufata cyane ni ingingo y'umugongo, kubera ko umuntu aba yicaye cyane. Umuntu akicara amasaha, ugasanga disque ye yabaye comprimé, donc yatsikamiwe n'amavertebre. Amavertebre ni amagufa. Iyo disque ikagenda igatsindagira kuri nerve, umuntu agatangira kugira ibibazo bya sciatique iyo bibareye hepfo, cyangwa kugira ibibazo byo mu ijosi, ugasanga afite ibinya mu ntoki, cyangwa akagira ibinya mu maguru, akagira ububabare bukomeye cyane. Donc ibyo ni byo bibazo dukunze cyane guhura nabyo. Wareba muri za consultation zacu za buri munsi nka 85% usanga ari abantu barwaye ibibazo by'umugongo. Kubimenya mbere bifasha ko babanza kwivuza. Iyo wivuje hakiri kare umva umeze neza, n'akazi kawe wakoraga ukagakora neza ku buryo utanga umusaruro mu kazi, utanga umusaruro ku gihugu, utangiye ku mukoresha wawe, n'ubuzima bukaba ufite ubuzima bwiza. Icyo mbona kiriho kirafasha cyane ni uko abantu batangara iyo babonye result. D'abord usanga akenshi batari bazi ko bafite ikibazo. Hari amateste rero turabakoresha, bamwe ugasanga bafite ibiro byinshi, donc bakamenya yuko barengeje ibiro, ko indice de masse corporelle abiri hejuru.
ubu ngubu turamukangurira kubera ko kuri risike yo kugira ikibazo cy'umutima nk'uko nabisobanuye n'ingaruka zikurikira zayo. Ntabwo dukora publicité nk'abanyamwuga, ariko dukangurira abanyarwanda kugira ngo bashobore gufata ubuzima bwabo neza. Ubwo tubonye yuko byagize impinduka nziza, twazasaba yuko twakongera kubikora, tukaba twabikora buri amezi 3 cyangwa amezi 6, ariko tukahindura n'ahantu ntitugume aha ngaha honyine. Ngubu tuba tuhasanze abantu bakora muri aya ma-office muri iki gihe cya pause, ndabona abantu ari benshi barindiriye. Nuko inama twabagira ni uko bafite ikibazo nkuko nari nabivuze bagana umuganga. Icyo ni cyambere, inama ya mbere ko kugana muganga ubona yuko abantu batarabisobanukirwa neza. Icyo tubabwira ni uko tubakangurira gukora siporo. Urabona no muri gahunda y'igihugu bashyizeho iminsi yo gukora siporo, abantu bayitabira, kuko iriya ni gahunda kugira ngo ifashe umunyarwanda muri rusange. Ubu basigaye babikora kabiri mu kwezi, ariko babyitabire, bishobotse babikorera buri cyumweru, ubishoboye abikorera buri munsi, byaba byiza. Kugana muganga ubisobanukiwe yuko akuze ubuzima bwe, agana muganga atararwara, agakora check up, cyangwa yakumva hari ikibazo yaba afite akagana muganga hakiri kare, ariko umuntu ntakarindire yuko ajya guhengama. Je numva yuko icyingenzi cyane nuko abantu bareka kuba abaganga batari bo, kuko usanga kenshi buri muntu afite abaganga bagera ku 100, kandi muri abo ngabo ugasanga nta muganga n'umurimo. Donc turabakangurira umunsi yuko bakabagana n'umuganga wabyigiye, wabigize umwuga. Twaganiriye kandi n'umuyobozi mukuru w'urugaga rw'abakora imirimo ishamikiye ku buvuzi RHPC, nawe agaruka kuri uyu munsi. Murakoze, nitwa Bitad Meja Gasherebuka Jean Damascene, nkaba n'umwanditsi mukuru w'urugaga rw'abakora imirimo ishamikiye ku buvuzi, ariko nkaba n'umunyamwuga mu byerekeranye n'ubugororamubiri, nkaba ndi inzobere mu by'ubugororamubiri, navuga specialist muri physiotherapy, ndetse nkaba ni mu nama y'ubuyobozi bwa physiotherapy mu rwego rw'isi nk'uhagarariye Afurika. Iki gikorwa kirimo kubera aha ngaha cyaje ari ukwitaba umunsi, kwizihiza umunsi w'ubugororamubiri, World Physiotherapy ku isi. Iteka ubundi uba ku itariki 8 z'ukwa 9 buri mwaka, ariko hano mu Rwanda twahisemo kuwizihiza uyu munsi ku itariki 9. Tukaba rero twaje aha ngaha tugendeye ku nsanganyamatsiko y'uyu mwaka. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka ivuga yuko ari uburyo bwo kwirinda no kuvura za rubagimpande z'ubwoko bwose, ariko tukaba twabihereyeho hejuru y'iyo nsanganyamatsiko tukagenda dusobanurira abantu uburyo bagomba kwirinda izo ndwara ndetse n'uko bakwitwara kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Icyo cya mbere twashyize imbere no gutanga amakuru ku byerekeranye n'izo ndwara n'izindi zose zishobora kuba zakugariza ubuzima bw'abanyarwanda, zigatuma batabaho neza cyangwa batatera imbere. Ariko nanone hari izi ndwara zigenda ziyongera, mu Gifaransa bazita disease of lifestyle. Ni indwara ziterwa n'uko abantu, imibereho y'abantu igenda ihinduka, ugasanga abantu bagira umwanya munini cyane wo kwicara, batagira igihe cyo gukora imyitozo ngororamubiri, ari naho cyane cyane havamo izo ndwara zizamo bya za rubagimpande, ari mu mugongo, ari mu mavi, ari mu maguru, kubera ko badakora igihe gihagije cyo gukora imyitozo ngororamubiri ngo birinde. Amakuru ubundi uburyo tuyagezaho abantu ni muri uburyo twakoresheje ibiganiro nk'ibi ngibi, bigaca no kuri radio, bigaca kuri televiziyo, ndetse no kuri za YouTube. Turageranya, turashaka kugira ngo bihagere ku buryo abantu benshi bamenye ukuri, kuko hano hanze hari abandi baza biyitirira imyuga ugasanga barangiza ubuzima bw'abantu. Ubwo rero turashaka kugira ngo abantu bajye bamenye itandukaniro, kuko burya umuntu ajya kwivuza aho yumvise ko bavura, kuko abashakisha. Iyo agera agahura n'abandi bamubeshya, bangiza ubuzima bwe.
abiga ubugororamubiri ni ibintu byigwa muri universite, ni abantu babikora bafitiye ubuhanga, babisobanukiwe ibyo bagomba gukora, ku buryo mbese baba bafite n'impamyabumenyi bemerera gukora ako kazi mu Rwanda. Icyo gihe rero uwo nguwo niwe ugomba kugana. Ba bantu bapfa kwiyitirira ibintu basaba kwangiza ubuzima bwabo. Niyo mpamvu rero tugerageza ngo inkuru nk'izi ngizi zigere ku bantu benshi, hanyuma noneho dukoresha uburyo bwose bwashoboka bijye birinda ubuzima bw'Abanyarwanda, cyane cyane ko urugaga nyobora nicyo rushinzwe ni ukurinda ubuzima bw'Abanyarwanda kugira ngo butangirika bitewe n'abantu baba basaba kwiyitirira imyuga yindi inyuranye bakaba bangiza ubuzima bwabo, kuko umuntu burya ajyaho yumvise hari amakuru agenda akurikiza amakuru yahawe. Nibyo navuze ngo urugaga rw'imirimo ishamikiye ku buvuzi dushinzwe kuba rwatanga icyangombwa cyemerera umuntu gukora umwuga wo kuvura abantu. Icyo gihe rero numva wowe ugiye kwivuza warakwiye kuzajya unabaza n'uwo muntu se niba afite uburenganzira n'urwo rugaga, kuko rwo nyine rubitanga. Ababyiyitirira bashobora ngo bafite ubundi burenganzira, cyangwa akavuga ati giye nabitekereje ngo giye ngo ndunga ngo ndagira gute, ibintu nk'ibyo ngibyo bidafite aho bihagaze, bidafite ubumenyi bishingiyeho, bikaba byakwangiza ubuzima bw'abantu. Gihe numva rero nawe uri umuntu ukora ubuzima bwawe bagiye gukiniraho, uba ukwiriye kugira ngo baze umubaze se ibi bintu urimo kwiga nyereka icyangombwa kikwemerera kubikora, hanyuma none ukabona kumurekera ubuzima bwawe, nawe ubundi bushobora kuzakwangirika kubera ko utamenye. Iyo abantu batamenye rero bashobora kugira ibibazo. Ariko hano navuga nuko urugaga rufite n'uburenganzira bwo gushakisha abo bantu bakora cyangwa bitirira imyuga, rukaba rwabahagarika, kuko ni uburenganzira bw'urugaga kubahagarika kugira ngo batakomeza kwangiza ubuzima bw'abatuye mu Rwanda. Umuntu wize imyuga akaba yarabyemerewe kubikora, aba afite uruhushya rumwemerera kubikora. Ubwo rero aba agomba kurwereka n'ubundi umuntu ugiye umugana. Utarufite buriya ntabwo aba afite uburenganzira bwo gukora ku buzima bw'umuntu. Ashobora kuba ari umuvuzi wa gakondo, nawe afite ukuntu babona ubwo burenganzira. Ariko niba ari umuntu ubyiyitirira gusa adafite urwo ruhushya yahawe n'urugaga, ntabwo aba akwiriye kugira ngo akore ku bantu. Niyo mpamvu urugaga rufite uburenganzira bwo kwinjira aho ariho hose, rukabaza abantu bakora niba bafite ubwo burenganzira, batabifite bagashyikirizwa inzego zibishinzwe z'ubucamanza. Yibukije kandi abakora imirimo ifite aho ihuriye n'ubuvuzi batabifitiye ibyangombwa ko bafatiwe ibihano bikakaye, kuko nabo baba bashyira mu kaga ubuzima bw'abaturarwanda. Niba hari abahari bagikora ibyo bintu, igihe cyabo kirabaze. Ubu ngubu twafashe icyemezo dufatanije na Minisiteri y'Ubuzima yuko tugiye guhagurukira abo bantu, kuko hari abantu benshi cyane bagiye babagana kubera kutamenya, ubuzima bwabo bukangirika. Igihe rero kirarangiye, bagwiriye guhagarika ibyo bintu. Uzakomeza kubikora gutya akazafatwa, azabihanirwa mu buryo bukomeye. Iki gikorwa n'ibindi bigiye kuza, ni igikorwa bizakomeza kugenda bifasha abantu gusobanukirwa. Iki nicyo twatangiriye aho ngaho ko ari umunsi wo kwizihiza umunsi w'ubugororamubiri ku isi, ariko turateganya gukora ibiganiro nk'ibi byinshi, ku buryo tuvuga ku ndwara tugenda tuvura, abantu bakamenya uburyo bazisobanukirwa naho bashobora kuba bazivuriza. Iki gikorwa rero kirakomeza, kiratangiye uyu munsi ariko kizakomeza, ku buryo twibaza ko dushyiraho TV kuri YouTube, abantu bakajya bagenda bagasangaho ibiganiro binyuranye, amakuru bakeneye bakayabonaho, naho bashaka ubufasha bakahamenya bahereye kuri ibyo biganiro bizagenda bikorwa. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Twaganiriye n'abaturage bitabiriye iki gikorwa, batubwira uko babyakiriye. Nitwa Uwimana Impaye Maria Queen, nkora network marketing. Ndabibwiwe nuko nahanyuze gerageza kuba nabaza mu kunsobanurira, numva nanjye naba mbikeneye. Nakundaga gukoresha telefone cyane, nkatekereza ko nakundaga kuribwa bene hano ku bikano, ariko nabashije kujyamo, babashije kunsobanurira neza, bananyereka buryo ki bwo gukoresha telefone na mashini kugira ngo ntabangamirwa mu buzima. Ndumva meze neza kandi nakunze kino gikorwa, nshimiye cyane abagiteguye. Uwase Christella, umunyeshuri wiga mu ishami ry'ubugororangingo mwaka wa 4, twaganira tubwira uko bari gufasha abaturage, anatubwira ko ari umwuga bitashoboka ko ukora utarawigiye. Amazina yanjye ni Uwase Christella, nkaba ndi umunyeshuri mu mwaka wa 4 mu ishami ry'ubugororangingo cyangwa physiotherapy. Uyu munsi ni umunsi mpuzamahanga wa Physiotherapy Day, ni umunsi mpuzamahanga w'abantu bakora uyu mwuga. Ubwo rero niyo mpamvu twaje hano, turi mu gikorwa cya free screening
cya osteoarthritis mainly kuko niyo time y'umwaka. Abantu bari kubyakira neza kuko hari nka benshi batari bazi iyi serivisi, ariko bari kugenda bakamenya ibyo ari byo, tukana screeninga bakamenya ko bafite n'ibibazo ku buryo tubahita tubahereza referrals cyangwa kubagira inama kuba bagana amavuriro ari hafi yabo ku buryo abaganga babafasha bakazabohereza muri izo serivisi, kuko physiotherapy ni serivisi yo mu bitaro nk'uko aho serivisi y'amaso ni nako haba serivisi y'ubugororangingo, ariko baba referred by doctors bamaze gukora further investigation. Turi ku rolling out ibyo bibazo tukabaza niba hari n'ibyo bagira. Ushobora kurwara umugongo ukumva ko ari ibisanzwe bizakira, ariko iyo tumaze kubona ko ufite ubwo babare tukugira inama yo kuba wajya kwa muganga. Ntabwo wayikora utarizi kuko bisaba anatomy nyinshi, bisaba imyaka 4 yawe rwose, ukajya no mu bitaro ugakora amastage. Rero ntabwo ari ibintu wakora utarizi. Abantu bagomba kwita ku buzima bwabo. Nimba ushaka ko umuntu aguhereza ibintu bifite karite, wasanga abantu babyigiye, haba hari curriculum zabyo, ariko umuntu utazi aho umutsi uca, aho imikaya ica, imyakura, ntabwo umuntu yankorera ku mubiri nkanjye ubwanjye. Rero icyo navuga ni uko abantu no kuba maso, abantu hano bakora imyuga itandukanye ariko bakajya mu mwuga uhamye. Yego. Murakoze cyane. Murakoze namwe.